Ariko mbere bana Haleluya. Amen. Ndanezerewe nishimiye Imana Tata wa twese. Amen. Imana yandinze namwe ikabarinda. Amen. Imana yagicubanye. Amen. Yitwa Vestine Nyirapasika. Ndi umubyeyi mfite umugabo n'abana bane. Izina ry'umwana nitwa Mama Baraka. Ndi umukristo w'itorero rya DPR. Ariko icyo sicyo nirata igikuru ni Yesu wanyemeye. Amen. Korera Imana ntarebye ku madini, ko nzi ko itorero ari rimwe ari irya Kristo. Haleluya. Haleluya. Ndanezerewe kuboneka mu iteraniro ry'abera. Iteka iyo mpagaze hano bari kumva mfite ifiyeri. Hanze dushobora kwicarana ukabona ntabwo ndi kuvuga, iyo ndi hanze ntabwo mbona ibyo mvuga, ariko iyo ndi imbere y'Imana fashe mikorofone ubu navuga nkazageza ejo. Ndashima Imana rero yangira icyizere ikampamagara ngo nyikoreze. Imana ihabwe icyubahiro. Ntuye Karuruma aha hirya, nanjye ndi umuturage uri kubarizwa mu mujyi wa Kigali. Amen. Ngo mufite ubute abatananiwe. Haleluya. Inzira z'abantu zishobora gufungwa nayo zigakomeza. Ntikwimukira I Kigali umuntu arambwiye ati tambe suramaraya, undi ati ratareka ngo bwire tambe suramaraya. Buri wese avuga uko ashaka, Imana irambwira ngo ndirahiriye. Niwumve Imana ivuze ngo ndirahiriye. Indahiro y'Imana ni ikinyabiziga ntakumira. Abantu na batatu babyumvise ni bo batera haleluya. Irambwira ngo ndirahiriye ikimenyetso cy'uko ari njyewe ukuzanye Kigali. Amezi atatu atararangira nzaguha gakondo. Impamvu mvuze ngo ni umuturage uri kubarizwa mu mujyi wa Kigali ni uko mbafite gakondo. Mfite gakondo mu karere ka Gasabo aha hirya. Umushumba wanyu arimo mu by'ukuri tuziranye kera. Nari mfite umwana wa kabiri ari agahinja,
duhura duhuriye mu cyumba cy'amasengesho kuva icyo gihe yambereye umugisha kugeza na n'ubu. Mu bantu batumye nisobanukirwa nawe kandi muri kubona nambaye neza niko sinaberewe cyane ariko nagerageje naberewe atari Yesu te ari kuzamba he yari yarabitubwiye ijambo rivuze ngo abantu bakorera Imana bafite gikurikirana. Abantu bakorera Imana bafite gikurikirana. Nubwo umuryango wakwa itsinda ry'abantu runaka rigatera kurahi Imana yakuvuze. Umuntu wese uri muri iri teraniro ugejeje kuri aya masaha ashikira saa kumi kuza ni ubuhanuzi buvuze ngo abantu bose bakorera Imana bafite gikurikirana. Twahinze mu butaka bwera siko mutanyumvise. Abantu benshi batinda hatagira umumaro ariko twe twatinze ahafite umumaro. Twahaje ibirenge byaratandaru Imana igorora ibirenge. Twaje tudasobanutse tuhageze iradusobanura. Abantu bakiriho
uhere icyo gihe nambaye neza ubwire mama ntabyo nibuka niba naranabikoze ntabyo nukuri we ntabwo yabyibuka yampaye baze y'ubururu arambwira ngo afunguye kwambara neza ndi kwambara ngo ni indigo iri hejuru ya siteri kugura 250 ako mukomere imana kisikire mahos ntabwo ari ukwirata nsenya ijambo rivuze ngo Yesu akihari ntabyacitse nari hanyuma yawe wowe wihebye nari hanyuma yawe imana ikiza igisebo ni umugabo wo kubihana usanga bari kuvuga ngo twirirwa mu buhamya utavuze ubuhamya wavuga iki ubu tuje kuvuga ba Petero tuje kuvuga ba Yohana natwe ubwacu turi ibihamya aho tugeze ni hehewe ku ijambo ry'Imana igihe cyose wibuka amateka ntabwo wica amategeko abantu mubona barenzwe bari gukora ibyaha ntabwo bibuka Imana yabakuye iyo wibuka Imana yagukuye wirinda kuyikoza isoni muraho ni ukuri umuhanuzi yahanuye njye ndi kubona mu iri teraniro buri wese ahabwa isahani numvira ibyo Imana yimbwiye ngo imigabane ba papa batatu hano iminane tutahawe nkabonye buri wese asinyirwa icyangombwa igihe mperuka hano narababwiye ngo ibintu bine byatuma dukorera Imana ntawe uduhasa ndababwira ngo icya mbere ni icyo Imana yatugize cyo Yohana yaranditse aravuga ngo bakundwa turi abana b'Imana ahito yivuze data witwa Imana arambwiye ngo buri wese amuhaye umunani abakubwiye kuzava ku gasi ngo na nyogosenge ngo yapfuye ntanzagira ngo se wabo ngo ntabwo tuzi irengero rye ubwo roza karande zizamukurikira turashimira Imana yica karande igashimikira icyo yatuvuzeho navuze ko ntaratinda ariko aho gutinda mu bitaro twatinda mu rusengero dusome mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice 12 uri gukodesha ariko ugiye kubona urusengero bonye abantu bishize hamwe numva ijwi rirambwiye ngo nubwo abantu bagiye banduza izina ryawe Imana irongeye irongeye ihaye izina ryawe agaciro bonye abantu bari gushakisha nimero bari rambwira ngo inimero zawe bari barazisitse ariko mbonye abantu bari gushakisha nimero bariteranya mbona bakuguriye ahantu mbona bubatse mu rusengero Imana inambwira ngo akira ibyangombwa akira nabonaga ibyangombwa numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo Imana irubatse kuko akomeje kuyirwanira ishaka nayikurwaniye ishaka amen ibiri kukurwanya Imana ije kubirwanya nabona kuri kuvuga abantu bakagupfuka umunwa bakanga kuvuga
bakapuza kuvuga ariko ngiye kubona mbona mareka araje kubiseya amaboko yarari kugupfa ku munwa numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo mumbwirire ngo muhaye agaciro n'ijambo mani guhaye inzu inzu nziza y'icyitegererezo mani kurinze kugushwa n'ubusa mani kurinze guharabikwa n'amanuzi imani kwikorereye umutwaro ikuye ikibazo mu nda yawe impeta yawe iri he impeta yawe iri wagize gute nabo bari ku rugi bari inzu y'imbohe karindwi nuko marayika w'umwami Imana ahagararaho umucyo waka mu nzu marayika akoma Petero mu mbavu aramukangura ati byuka n'ingoga iminyururu muva ku maboko iragwa umunani marayika aramubwira ati kenyera ukwete inkweto zawe abigenza atyo arongera amubwira ati wifubika umwitero wawe nkurikire icyenda arasohoka aramukurikira ariko ntiyamenya ibyo marayika akoze ko ari by'ukuri ahubwo agira ngo abirose mu nzozi amen. Tugiye kugana ku ijambo rivuga ngo abantu bakorera Imana bafite gikurikirana amen. Ndashimira Imana ihagarara aho tudashoboye guhagarara, ndashimira Imana itubwira ibyo tudashoboye kuvuga, ndashimira Imana idakangwa n'imitego baduteze, ndashimira Imana idakangwa n'ibyo bavuga, ihagurutse ibyahagurutse mbere byose bitagaciro. Ntabwo munyumvise murananiwe. Nari mvuze ngo ndashimira Imana idakangwa nayo batuvuga, ndashimira Imana idakangwa n'intambara turwana, ndashimira Imana idakangwa n'imitego baduteze, ndashimira
yafashe ibyo bakuteka amarozi bashya kuzana abarara babyina dore ko tugira abazamu tutaremba bagakubita ku rugi ngo ntimuzangaruraha bakaraba barabyina tutarabahemba ndagutangariza ko ibyo bakora byose iyo Yesu agurutse bihera mu misi Yobu yaranditse ku Imana yicinyigana yishaku ndashimira Imana ku inama zose imizicaye amena niyo mpamvu bavuga Imana ikavuguruza niyo mpamvu badutega igategura kubera iki Imana irebera hose icyari hari igihe bibwiye ngo barakujugunye bagutaye aho Imana ihagaze nta muntu umenye aho Imana ihagaze Imana haleluya haleluya Amen.
uwo muri kumwe mu buganda umwe ngo uziko kuri Yakobo byemeye ariko kuri Petero ndaba stop Ashira mu nzu y'imbone ashira mu barinzi 16 bane bane bo kumurinda baravuga bazamwikejo Amasengesho
hanyuma amasengesho abwira Imana ati ntabwo wamenye ibyabaye Petero bamufungiranye Imana ngo yohereza marayika yisomye Bibiliya iravuze ngo marayika w'umwami Imana igihe cyose uzabona mu isezerano rya kera handitse ngo marayika w'umwami Imana ni Yesu Umpisho yakoze reba hanari ntabwo yigeze anyura mu muryango ntiyanyuze no mu ndirisha gusa ngo yigaragarije mu nzu nari ngize ngo nkubwire ngo humura Imana iracyafite inzira biyerisha uzi ko utanyumvise we Imana ifite inzira biyerisha Uri mu bantu barokotse urupfu ntabwo wari kuzaba ariko turacyari kumwe ntabwo mwarambiwe icyo marayika yakoze ngo yahise ari afata umucyo haleluya haleluya awutwikiza umwijima wari muri gereza murambise umwijima wari muri gereza wahise uta agaciro kabiri ngo afata ibitotsi bitagira umubare abitwerera abarinzi si ko mutanyumvise di afata ibitotsi nari ngize ngo nkubwire ngo abanzi bawe nta mbabazi tubafite tubatwerereye ibitotsi imwemeza n'ibitamwemera ni minyururu ntibona kuboha amaboko y'uwakoreye marayika mareba iminyururu nabati iminyururu igira isoni nigire Imana irebe nabi iminyururu Nu ne-am
ngora mubwira ngo ngaho kurikira pete yandibara barinzi mara kasara ndibagukanda zirani kadahume ngwanyuze kumarinzi bambe basanga basindiri ngo nirazageze mu mata ngo bageze kumakari basanga basindiri uyu rasa ngo bageze kumagata Yesu wewe
Imagina que é bom.
nakubonye uyu mwaka utararangira ubonye neza y'Imana hari ibintu bitatu byihuse Imana ikoze uko ugiye kuzana aya mazi ugiye kuzafasha impfubyi ugiye kuzafasha abapfakazi mbonye umushoramari Imana imuhaye amafaranga uzaza kubibwira abantu mbonye yandika amateka meza abantu bakorera Imana bafite gikurikirana amazi yose yanyweye ntaho yanditse ariko ayangaye arakize ubu iyi myenda nambaye ntaho yanditse ariko uwo nambitse umukene uranditse mureke mbabwire ibyo Imana idukorera tuzabisiga hano ku isi ariko ibyo tubikorera tuzajyana nabyo murabyumvise ibyo idukorera bizasigara aha ariko ibyo twebwe tuyikorera tuzajyana nabyo abantu bakorera Imana bafite gikurikirana imikeri nari iwanjye ntaho yanditse ariko uwo nagaburiye umushonji uranditse nari ngize ngo mbabwire ngo mwakire neza ijambo ry'Imana ibyo wabonaga ari inzozi Imana iravuze ngo bibaye impamo ibyo wabonaga ari inzozi bibaye impamo tange kimwe mu icumi n'amaturo kandi ukunde kubabarira n'abatagusabye imbabazi Imana irambwiye ngo iguhinduriye amateka isubije amateka muracyafashwa ari kubona mutashaka gutahabira genda mureke dusoze ahubwo nzagaruka murabisha cyari kiri kugendagenda ngiye kubona mbonakije kugukura umwana mu mugongo numvijwe irambwiye ngo kiriya gisenga kirashaka ko asiga ari mbokoho hanyuma numvijwe irambwiye ngo mumbwire ngo umwana we murinze kurugwa ahantu utuye ahantu utuye hari umuntu ushaka kukwicira umwana ariko mu izina ry'Imana yampamagaye umwana ntabwo yapfuye ko mbonye akana kari kaje kumushikira kari mu kigero cy'imyaka cumi n'ibiri mbonye kari kaje kumushikira ngo kari kumukinisha umudayimoni w'umugore ari we gato Imana irambwiye ngo kubera ko waje umwana wawe uzareba no ku bukwe bwe uzaburebaho ntabwo uzagira imfura kabiri ahubwo imfura yawe niyo izakomeza kuba imfura ikurikirwe n'abandi uzapfa warupfushije izakwimura atari wowe wigizemo uruhare kandi ni ukuri Imana izabubakira inzu nziza Imana izabubakira mbonye muri kwinjira mu nzu yayo Imana irambwira ngo mbahaye inzu guma mu nzu y'Imana niho mutabariwe kandi gakondo mutahawe n'imiryango muyikuye mu nzu y'Imana amina munyemerere gusoza abantu bakorera Imana bakiteki umuntu akibagirwa koko ubona nakubwira ngo uzakutabeza mubwira ati abantu bakorera imana dufite giku nakubwira nawe nabantu basenga uzahita umubwira ati ngiye mfite amakuru ko basenga imana bafite gikuri imana yirukanye impfu zo gukenyuka muri twe imana ihaye abana bacu ubwenge kandi twubakiye ingo abantu bari mu iri teraniro batari bubaka bahaguruke batari bubaka
ubwo nabafiye meri barahaguruka batari bubaka bahaguruka Yes, I'm going to go to the house. Umugore watawe n'umugabo bivuze neza warashatse ariko ntabwo muri kumwe tiske twenty no pairs n'ikinyarwanda cyumvikana wari warashatse ariko yaragutaye ufite amakuru ko afite abandi ngwino hano gusengera ndashaka gusengera umuntu utarabyara n'uwabyaye bikihagarika n'ikinyarwanda cyumvikanye gusengera umuntu utari wabya n'uwabyaye bigahaga muri ya masengesho niki na turagisengera ya masengesho imana yakubwiye nicyo kintu uragisengera kuko imana irambwiye ngo reka kumusengera kuko muri ayo masengesho bizahita bicamo ukiyafungura mbonye imana irebye rusoro muze hano navuze umuntu utarabyara n'uwabyaye bigahagara urakoze kuko wirukanye umugumba kandi ugafungura ibyari byarifunze mu izina rya Yesu amen ndasengera abagore bafite abagabo badakijijwe muhaguruke tanga agakiza mu rugo rw'uyu mugore kandi buri wese yakire umugabo ukijijwe urakoze kuko utanze impinduka ingo zacu zikwiye ku rutonde rw'izari zisengeze mu izina rya Yesu Kristo amen yewe n'abagabo batawe nshuti yanjye imana irambwiye ngo igukuyeho igitotsi ariko nawe ukiranukire aho abantu bari naho batari izo zari ingingo z'ingenzi amakuru arambuye gusa sara 45 tureke tubwire imana ngo mana tumenye ko abagukorera bafite gikurikirana ntituzongera gucokozwa n'ishabugongo muhaguruke dusenge usata mu izina rya Yesu tumenye neza ko abantu bagukorera bafite gikurikirana ntabwo tuzongera gucika intege turakwize cyane ko twagukurikiye tuzi ko uri umunyembaraga twagukurikiye tukuzi ko uri umubasha imana ishimwe twagukurikiye tuzi ko uri inyangamugayo nimwumve uko imana ivuze imana iravuze ngo buri wese niyakire kubohoka kandi mwakire umugisha abari bari kurira barahoze maze itanze umunezero mbonye imana itwubatse kandi turakomera mbonye indwara zikira mbonye amadeni yishyurwa mbonye inyatsi zirukanka imana iravuze ngo iduhereye umugisha aho abandi bahuriye tugakomeye mu mashimane tureke mbabwe amakuru mfite ni uko hari umugeye kuhimuka mbonye muri kuja hanjye hanjye nanyumva noneho rero n'imana ibivuze sinjye ubivuze nta n'uwabintu numvise ijwi ry'imana rikubwira ngo mbwirire abo mwateranye ngo hakwiye kudekorwa uze neza hakwiye kudekorwa tugiye kuhadekora tugiye kuhadekora hari icyo bidutwaye tugiye kugura amarido tugure akantu nka kariya keza ku buryo hazaba hasobanutse reka mbabwire aho gutanga menshi mu bitabo twatanga mu nzu y'imana ntabwo ari
itike yagira pasika ahubwo ngo kudekora mu nzu y'Imana ni wumva umwuka gutegetse kubikora wenyine nta kibazo ariko tura dutanga umugisha twese tugomba kubikora sibyo ibyo Imana igukorera bizarangirira hano ku isi ariko ibyo twebwe tuyikorera tuzagendana nabyo Imana irambwiye ngo urakora iki kintu nawe iramwereka ikimenyetso cy'ibyiza niyibimbwiye ntari umushumba bitsa njye ngiye kwicara mu bijwi irambwiye ngo aho hantu hakwiye kudekorwa igihe cyose nawe uzaje uramugeze mu kibazo urambwiye Imana turi kuruka ko nadekoye mu nzu yawe Imana umwana narwara nukenera niriva mbwira Imana ngo Mana tuzi ko nadekoye ndashaka umuntu uri kumva ashaka kudekora ku nzu y'Imana muze hano bahere kubona Imana igumugisha mutere intambwe ngo nta kibazo nta iki kintu turagitindamo Imana izimukwa kugera abantu bose bakoze kuri iki gikorwa ni kumwoka yategetse muhaguruke abantu bose bakoze kuri iki gikorwa nawe uri kumva uzagikora muhaguruka kuko iki gikorwa kirakomeje kugeza ubwo twimukiye kandi tuzakomeza kuhakora neza ntabwo ari uko birataho nizere kwa kuyeho kamera kuyeho kamera twerekeze hano mani ngere gutera n'imigisha imbaraga amavuta kwaguka gutera imbere n'ubugingo buhoraho n'icyo umutima we yifuza kandi cyiza ibivuye mu izina rya Yesu Kristo amen tena amen shimi Imana ko Imana yabanye natwe umunsi Imana yabanye natwe amashyi spesiyali tuyihe ni Mungu na kabiri gatatu kandi turashonje tubatanye itangazo rya Yesu Kristo n'Umwami itangazo rya kabiri tutajya nsengera abantu kwa mutanga ntara hepfo kuwa gatandatu guhera saa yine kuzamura Yesu ashimwe kuwa gatandatu tuzajya nsengera abantu umwe umwe kwa mutanga ntara hepfo bigeze kuri resebusiyo aho kugira ngo ukate gutya ukata gutya ukazamuka uhita winjira mu biro byanjye urabona bera pasiteri mu ntaro kwa mutangana uzamuka ukizamuka muri etaje ukizamuka muri etaje ubona ahantu kuri resebusiyo yo kwa mutanga no kwisa ukambika ujyana muri banki iriho icyapa cy'inuma ukireba ukireba iyo banki ni umuryango munini munini uzaba uri guteganya iyo banki waciye hasi ni hejuru y'imbuto kuri iyo nyubako imanga wa gatandatu niho nzajya nakirira abantu ndetse tumire n'abantu bakeneye isengerwa guhera saa yine kandi diyakoni agomba kuba hari guhera saa yine kugeza saa kumi nzajya mba nicaye aho ngaho abashaka gukora kontasoringi hari n'igihe uba ufite ikibazo ukabura ukiganiriza ariko ugasanga umuntu w'Imana mukaganira mutima wawe ugake Yesu ashimwe karibu rero kuwa gatandatu uyu munsi wari umunsi hari ibyo twari twavuganye ku cyumweru ntabwo byakunze urihangana